Sana pe, ndabirambiwe, ndakunda. Njyewe naza ndaba njyaga mu kazi ko kujya kugura ibitelefone bishaje nk'uko umutekinisiye yabimbwiye. Wowe nakubwira inama yo kujya mu myuga, nawe dushaka amafaranga turi babiri, ngo ni ukuri mushiki wanjye uzajya wicara. Ntacyo, wowe mukuru ugomba nanjye kuwundi. Ndagura umugore wanjye, ibyo ugomba kubishyira mu mutwe, eh? Ariko turavuga rimwe. Urashaje, va muri uru rugo, ugende ujye kuzana umugabo, nanjye dusigaremo nzaniremo umugore. Uyu wundi guhahira umugore. Mama dusigiye nyigusigaye. Ibyo ntabwo bindeba, ariko Twashobora twayigurisha none ubwo uri igiti tukagabana cyanjye muri uru amafaranga. rugo, uri igiti cyanjye muri uru rugo. Wawe. Nagenda ndi musaza wawe, nakwikuyeho mu gihe wanze ko ngurangira akazi ko ugomba gukora. Ugomba kumenya ko uri umukene. Ndaza ndanga iposho ku mudondo. Ngomeza amafaranga yongeye utanga ku kazi kuri kumbwira. Amafaranga y'ibiki? None ako kazi sindagakora gutyo gusa n'amafaranga Niyo umpaye. mbaraga ndakubwira ngo tanga ushaka ibyuma. Ndahantu hatabaga nta byuma hano mu Rwanda, kuzajya bagenda ku musozi wawe nta byuma bivuga. Yewe, ndanabishobora rero, mbabarira. Eh, nimba utabishobora rero, ushobora ugende uve muri ubu, kuko nyine nkeneye kwizanira umugore, kuko ndakintu maze. Wamuzana, sinakubujije. Ndadashiduka nanyobye, ugasanga nguteye imbere mushiki wanjye, singo. Jesus, Jesus. Dutega amatwi. Muzane, Fata nakubujije. agafuka utangire nta byuma hano Ntabyo ku mutwe. ndakora rero, njyewe ntawe nabishobora. Game over. Njyewe rero ngiye kuzajya ndagura ibitelefone bishaje, mikoro ndayifite, singo. Nawe ushaka umwuga, ugenda ugura ibyuma ku musozi, uzajya urashaka ibyuma. Kandi imbaraga ndakubwirinda kugira ngo ndikugukinisha, umunsi umwe uzabona nje ngafata isafuriya yanjye ngatekera munsi y'igitanda, ko n'umwotsi utaragubona, nibwo uzahita ushyira ubwenge ku gihe. Kumva, shaka amafaranga ujye kugura ibyuma bishaje, nanjye ngira ute akamikoro narakize, njye kugura ibitelefone bishaje. Njye ndi kugendera ku mafaranga icyangahe icyatanu, ndagarirwa ndi gukoreraho. Waba umpaye ikintu nkajya kugura. Ndabiceri nabonye ufite, hera kuri ibyo biceri by'ufite. Wa mugambi kwiga n'ikintu n'iyi nta kintu ndi gukora, umusaza wanjye ambwiye ni. Nzajya ndagenda ndi kuvuza itangazo ku musozi ati twe tuguraga ibitelefone byashaje n'ibyapfuye burundu, ariko nishimye. Eh, nawe tanga ufate agafuka ugende ujye gushaka ibyuma bishaje. Ugize ngo iki? Nanjye mbonye ari byo pe. Kubera ko kongera kundira ku biryo byutahasheho, ndakurahiye ndagura Ujya umugore kugura wanjye. ikiro, ujyayo kugura ikiro cy'ibirayi ngura isambaza. Ibyo bindeba njyewe, reka ni akazi kanjye ndagatangiye, ibitelefone bishaje n'ibyapfuye burundu, ahubwo reka nzane n'igikapu. Iri tangazo, itangazo! Hano tugura telefone zashaje, izapfuye burundu n'izo mwajugunye zitagikora zose, muzane tuzigure. Kandi njye nawe nimba udashobora kujya kugura icyo gishaje kazi. Ndabyuma. Akora ibirayi byanjye njye n'urubibi we ni umuntu abaga ngo yabagabaga simbyo mana bariyo ye muri aho. Yego. Niyumvisha umukomere iki wanguriye ibirayi, uragenda urenga umuhati. Uvuze ngo? Urenzeho amasuka atanu, njye ntabwo. Ugize n'umugisha ugiye mu maboko kujonye n'utuza twasigayeho, tuba twasigayeho ngo kutujonjora sigenderaho. Njye Njyewe. Njye ibirayi byanjye ndaho nakiyumvisha, muzeyi, ndaho nakiyumvisha ibirayi byanjye by'abakuye. Ndi kuraba ngera kwizanye mu murima gwanjye. None ubwo ushaka kuba Ndiro kuba kuba unagiye mu murima gwawe, ndarengera mu kubira byawe mu murima gwawe. None ubwo ushatse kuvuga ngo harana ibitabo byahajyanye ko ibirayi byawe ko nasanze barabikuye byose, so wowe wagiye kubisarura. Nibyo twabikora, si ibyanjye, umurima gwanjye ndigomba gukora sinakora. None ko warenze urubibi, ko warenze urubibi. Aho numbesaba mwumva ngenda babanza mwikahise iyo rujonjora. Njye ibirayi byanjye ndakwica rero, ndaho ndava hano, jewe ntabwo nava hano, muzeyi. Are, Njye are. ndakwica. Genda kubwiye ngo genda kuri ibirayi byanjye nuno kwitaho urukumva. Ndava hano rero mbaye ibirayi byanjye, ndaho nataha, imbuto iravunaga n'ubutaka bwarahenze. Nidatabi guhakana anakwi mu murima gwanjye. Ndaho nava hano, ndaho nabura ikintu cyo nanjye waba hano. Musako ako gushikanye kujonjora turima njye kubagara ndakuna kuna bari mututu turi guteka sinarare. Ntabwo wava hano, njye navuze ko utarava hano, ko uragenda ariko unyishyuye ibirayi byanjye. Bisibi abo taze iwaho kwiraza aho hapo. Ariko muzeyi kandi. Kandi ndashaka narakutondera kumera byati gukubita ukumva. Uranda ibirayi byanjye ndirabizi. Ya. Umva muzehe. Urambe birazaje. Ntabwo nava hano. Nje yaranduhije. Imbuto yaranduhije. Nanjye babaga sinari banduhije kubashaka. Dukumva. Sazara. Uranyishura njyewe. Ndakwishura. Ntabwo nava hano. Ndahubwo ndaharara njyewe. Ushaka harakonyekanye kujyana huko. Urukumva. Njyewe wumva ko bati nyina no kwidivayi ngo tinaguze ute. Njye tunajya mu magwawe urukumva. Njye ukundanganya rero. Sazara wakivugana. Muzehe. Ibirayi byanjye. Ibirayi byanjye. Inkweto bishaje turi kugura. Ndabyuma se muzehe. Mumbeshe. Ibyuma mbigura. Amafaranga njyewe nshaka ibirayi byanjye. Ugize ngo iki? Ni amafaranga nshaka. Ni amafaranga nshaka. Muzehe zana ibyuma tugure. Zana ibyuma tugure ibyuma bishaje n'inkweto bishaje turi kugura. N'ibikweto bishaje byose birundura ubizana. Nta masafuriya. Yose. Yose kwa gatatu. Ntabwo tugenda buri gihe tukajya turakura imyaka zo mu nzu. Ndi kureba kandi Tushake idatekera. zose ndabizana. Bakuda isupreza. Wewe ni mama waindaze. Mama waindaze izayifate neza. Ayafata neza. Shaka ngahe mbe muzehe. Zana amafaranga. Yamutakirize mtakidaka mimi. Amafaranga rero. Shaka ngahe muzehe. Iyi nayikuye mu rugo. Oya turagura ku biro. Nakugura kimwe. Ino superbe. Nuko uko yabemeye kose ndayigura nk'ibintu bishaje. Bingahe? Itanu. Ndaguha igitanu. Ko nta n'ikiro kirimo. Gitanu. Ndani tatu zirimo. Ijana gihe rimwe na senkani. Ko de nta kiro nawe fata wumve. Akifata wumve. Gakuha nagahaha. Okay, mbwira nuba atari gitanu. Ngoreka ngoreke de. Kandi de kubona ko nta n'inusu irimo. Reka ngwereze 250 nanjye ngende nuko ya senkani. Udashaka reka nigande. Ndabizi. Ndabizi. Ako bikatira bagwa n'ibishuguru. Ayo mazi. Muzehe ntawe ushaka kurara hano. Njye nshaka Ko mwese gutaha. bamwishe amafaranga Njye nshaka gutaha. Ngeza amafaranga y'ibishuguru njye ntawe. Waba kitondo, musaza tukina amafaranga yawe. Ntabwo nawe wabikuye umeze neza. Nshaka kazana ibirayi byanjye ngitahira nanjye. Kuko nabihinze nawe byo Akira muzehe. Ni 300. Abakozi bari gumugisha. Aga amafaranga agura ko muzehe. Ako mbabwira. Nayambise ibakure yuko mama wanjye yandaze. Ninduza nimba sinisafuriya yo guteka ubwo se ndabaho Nanjye utekana. urambiye iyo safuriya yo gutekamo rero. Nanjye urambiye iyo safuriya yo gutekamo sinaje. Ndabambite pe. Wagurisha Ndi isafuriya wese, ni ukuri. wagurisha isafuriya udasigaranye iyindi uraseka. Oh my God. Boso ngusabye none nakora iki? Nakora iki? Itangazo hano tugura telefone zashaje izapfuye burundu n'izo mwajugunye zitagikora zose muzane tuzigure. Itangazo hano tugura telefone zashaje izapfuye burundu n'izo mwajugunye zitagikora zose muzane tuzigure. Itangazo hano tugura telefone zashaje izapfuye burundu. Sanga bariyora. Yiriwe. Papa wawe se ari? Oya bari bantumye. Bari bantumye. Papa Rukundo yarantumye papa wawe. Ko papa wa wundi azaza kugusura. Mama yangu. Oya ndi kugira ngo ndi kwihuta bihava ndumye mwana. You will move out of this house. Niba atari yo. Oya niba atari yo muzamubwire mani ndi kwihuta. Ndi kwihuta nasubira mu. Oh my God. Oya meze neza. Meze neza. Meze neza. Amakuru ni meza ariko nyine gihe mwana ndi kwihuta mwana. Ntabwo ndi kwicara, ntabwo ndi kwicara. Hano nyine atari byo ndimo. Ntabwo ari byo ujemo, ariko nabyo twabiganira. Oya, njyewe barantumye kandi ibyo intumwa zagize ute? Oya, ntabwo ndi kwicara. Oya, ndi kugenda, oya. This man. Oya. Oya, Ntabwo tuzasubira. ari icyaha. Tuzasubira. Kuzanira amazi. Oya, yirisha amazi umuntu w'umugabo ntabwo ndi gufata ingaruka yirisha ibyatsi. Amazi, ahubwo hari akantu ko wanywa tujye kuzanira Mützig winywere. Naribida naribi ibyo byo napfa gusoma. Umujyane Gisenyi ku mazi ko neza mujyana ikiganiro. Oya, ngo amagari ganyu mugigumanire, reka Umva. tugende. Njye mbakubwiye, nzakujyana gutembeza ku kwezi, tuzagenda Ubundi mu Mützig iyo mve ngutumye ndayizanye, none ngushaka none amagari. si ikibuga. Oya. Ntabwo wavuga igenda. Ago magari muzagagumane, ubura mumubwire. Itangazo, itangazo, hano telefone zashaje, zapfuye burundu, izo mwajugunye Telefone zishaje turi kuzigura. muzane tuzigure. Kugurisha. Itangazo, itangazo, hano Yarashaje. Oya, ngende kugura ibyashaje n'ibyapfuye burundu, uzaba uri kumva itangazo. Ngaho kagure, ntari. Oya, ntari ibi kameze neza. Utwo niko arimo amabuye kandi ari bashiragamo batiri, bino ni ibi. Ni 300. 300? Oya we, nari nzi ko uramba nka 500. Iki telefone cyapfuye kitana kiri gukora nga kwa 500. Oya, hata yami, oya, nayami yose wavuga ko yajyanye. Oya, turayagabana ariko. Oya, ntabwo turayagabana. Oya, uremera ibiti byanjye. Kane da kane ni kane. Oya, ntabwo twayagabana. Birasiba icuci ungiye mu nzu yabyo nabura n'izindi. Oya, cyangwa akazi kanjye. Itangazo, itangazo, hano tugura telefone za itangazo, hano tugura telefone zashaje, zapfuye burundu, izo mwajugunye zitagikora zose, muzane tuzigure. Itangazo, hano tugura telefone zashaje, zapfuye burundu, izo mwajugunye zitagikora zose, muzane tuzigure. Telefone zishaje n'izapfuye burundu. Rero ndabishaka. Yo turi kuyigurisha. Inde? Wewe ukeneye imbuto bwagurisha phone. Ino ni ya data. Ndetse ntabwo wayigurisha, ngende ugura telefone byashaje n'ibyapfuye burundu n'ibyo mwajugunye bitakiri gukora. Data utamuzi wa mugabo. Ubwo nyine ugumana Umva se amatelefone nkubwira yawe. kubigenda. Nimba wumvishe itangazo ukaba usibonye telefone, ubwo Yampaye uramenye ako kantu ni kabi. Ikibazo ukuntu kimeze. Uvuga ngo data rero ni umugome. None uruzi ko yatwishe nk'umusirikare. Mba ari umusirikare si? None ibyo bihuriye n'akazi kondi? Nanjye nawe mbanza kubura nakumvikana ngo Mba ari ndakwishe umusirikare, nawe. umusirikare ku giti cye. N'ubundi Nanjye ndi umumotsi. Oya, n'ubundi wapfuye uhagaze nakwishe nta byadanje natwe ubwo twagiye. Nanga. Irebe irebe. Boko uretse wewe. Nayibonye. Oya, uretse ngo ariko ari kugira ngo utagana naguhangise ngiye reba. Ko naranga telefone ni Wakabonye? Ni ya data. Ubwo rero ino ndayigura ngiye yapfuye burundu. Andarenze. Umva itangazo ukuntu riri kuvuga, genze nimba utari kuritega amatwi ngo wumve, numva amari n'ibizima ubona uyiteze. Itangazo, itangazo, hano tugura telefone zashaje, izapfuye burundu, n'izo mwajugunye zitagikora zose, muzane tuzigure. N'iziri mu ngarani nizo mwataye mu migezi. None wambaye ibyo muri gatatu nanga. Inoti ya 500. 500 wahamagara telefone 10,000 ugura 500. Akayemo agafoto keza. Akubise nawe urenge yajya mwa. Ako yarapfuye. Yapfuye uri gufotora. Nose gutya kuba ari kuri nayo imyibye, ubwo yanarapfuye, ubwo ashaka. Wanabona buriya natwe ubwo nanga. Ubu ndarenze 1000. Wa 5 nanga. Fata amafaranga yawe sha. Bana bo mubakiremo. Ariko uretse kugenda mu mugabo. Uzana telefone ngo amafaranga. Nta kibazo, ya mbere sinigendere gusa data ni umugoma gufasha yataguhanye. Niwe hamwe n'abandi batanu bari. Agira amafaranga yawe. Ubwo ndi tuvarutse. Gende. Umva. Harimo nyinshi. Telefone yanjye yako. Telefone yanjye ngo nigendere. Ngo ndiko nawangereye. Uwo muziki ndamuka muri hano. Komera cyane mwe. Komera. Uyu turi mu muziki wawe utambuye si utambuye ngo ndamutuna mwitegure ngo tuna Nyine yari inshuti yanjye rero umusore amaze gushaka amaze kubona inshuti data. Oya, mbere na mbere manzu mbereze ngo telefone yanjye njyewe nigendere ku kazi, njyewe bari kunshaka. Uyu Bambuye. munyeshuri telefone data we yaraje. Wo gukora iki? Naguraga ibitelefone byashaje n'ibyapfuye. None bino nzu urimo. Ubwo gutya maze kuyigura. Indi. Nimba ndayindi ufite ubwo reka mbe nigeze. Garuka hano. Mu buzima bwawe uzakinisha abandi, ariko ntuzakinisha ikintu cyitwa umusirikare. Ninjye arubwo. Burya uri ngo uyu mwana wanjye. Yani mbere abasirikare ndanabubahaga kurabona ndabyemera, ningira imisari ndari guterendagira. Ndabyemeye, ariko se buriya niyo mpamvu buriya niyo telefone ibaye akangahe, ibaye akangahe? Ngenda bizi uyu mwana, niyo mpamvu ko nzamwicisha imini, ngenda buri gihe buri munsi mbora mukubita. Niyo mpamvu nzamwicisha imini, kubera wowe uza ukamwosha buri gihe, buri munsi amatelefone. Iyi telefone neza neza ntabwo ariyo ya mbere. Iyo telefone niyo ya mbere yo Ndabizi. ibaye iya mbere yo Niba ibaye ngiyi inshuro ya munani. Iya ni iya mbere. Ni inshuro ya munani. Ndamubeshya ngo yarapfuye ari nzima, ariko ni iya mbere yo. Oya, uramwoheje sinziboneye, reba uko ungana nawe, ureba uko ungana. Ariko nawe ndamwishyuye. Ndamubwiye ngo maze kwica abantu batanu bari muri Ndamwishyuye amafaranga, muhaye inoti y'10,000. Zana hano, zana hano, ngiye guhitana no gutoza no muri poste noneho namwe. Asangemo na ba bandi bari. Muziba ukanyunyuka isoni tugira ibyiwe urabona. Ndi gushaka ubuzima, inoti. Zana hano. Mikoro irahenze. Samira, zana. Iyo telefone ndayiguze. Ibintu byo kosesha abantu, gusa abana bakiri batoya musigare hasi. Mikoro ni iyanjye n'induru. Nta bindi dufite. Ibintu byanjye bate. Uzamenyera abana. Umva rero. Aka kandi urebe, fata akira n'aka kandi uzi ni kumva ngo ari kujya ageragenda ari kuvugira muri mikoro, bari gushaka amatike cyangwa amatangazo, nawe ndagafate ugende ubu nawe umwuga we yawe nawe tukomerezaho, nzaza gato ngo ndongeramo amafaranga ngo ndakongera urushobo, komerezaho nanjye uragenda nimugoroba. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi.